Reka twongere tubasuhuze mu gukurikirana ikiganiro ubutumwa bw'abamarayika batatu. Twongeye kubaha ikaze muri aya masaha, tubifuriza gukomeza kubana natwe kandi twifuza yuko uyu mwanya tugiye kumara aha ngaha tuganira ku ijambo ry'Imana utubere umwanya w'ingenzi, utubere umwanya w'agaciro, kandi utuma dusabana n'Imana yacu, turushaho kumva no gusobanukirwa n'ijambo ryayo nk'uko Imana yacu yitoranya yagiye itegura abagaragu bayo kugira ngo bayibere ibikoresho bageze ubushake bwayo ku bantu ishaka kugezaho ubushake bwayo. Rero tubakunze ikiganiro ubutumwa bw'abamarayika batatu. Uyu munsi turi kumwe n'umutumirwa, turi kumwe n'umuvandimwe wacu Valence Habarurema Valence. Ndagira ngo tumwakire. Valence, wasuhuza abantu badukurikiranye kugira ngo baguhe ikaze. Ndasuhuza abadukurikiranye, baduteze amatwi n'abatureba mwese. Imana ibahe imigisha mu izina rya Yesu. Urakoze cyane Valence, ngira ngo ni ubwa mbere ugeze muri kino kiganiro ubutumwa bw'abamarayika batatu. Ngira ngo ni ubwa mbere ugiye gukora ikiganiro, kandi ndatekereza yuko Imana kuva yagutoranije ngo uze gutanga kino kiganiro cyangwa se ube igikoresho muri kano kanya, ndibwira yuko witeguye kugira ngo Imana isoze ubushake bwayo muri wowe. Amen. Rero muri uyu mwanya ndagira ngo mbere yuko dutangira, mbere yuko tugira icyo tuvuga, mbere yuko tugira icyo tuganira n'abadukurikiranye, ndagira ngo udukundire ubanze ucishe bugufi maze usenga Imana. Reka dusenge. Turagushimye Imana nziza, Mana y'icyubahiro, Mana ikomeye, izina ryawe rihimbazwe. Amen. Tugushimiye ko waturinze kuva twavuka kugeza kuri uyu munsi. Abandi benshi bapfa ariko ukabana natwe. Ibyo ni igihamya kigaragaza yuko dufiteho umugambi mwiza, turamutse tuwugendeyemo twazasoza neza. Uhabwa icyubahiro. Amen. Yaba twebwe abari muri studio, yaba abadukurikirana n'abari hirya no hino, twese uzaduha iherezo ryiza, kandi uduhe gusobanukirwa cyane by'ubutumwa bw'abamarayika batatu, kugira ngo ijwi ry'ubutumwa bw'abamarayika batatu rigere hirya no hino, imitima ya benshi ihinduke, twitegure kuzahabwa ubugingo buhoraho. Mu izina rya Yesu umukiza wacu. Amen. Amen. Urakoze rero, umaze kuturagiza Imana, ariko none ndagira ngo utubwire uyu munsi n'icyo duhishiye. Uyu munsi nifuza ko tuganira cyane ku ibanga ryo gutsinda Goliyati. Urakoze cyane, ibanga ryo gutsinda Goliyati. Ndagira ngo ubanze use nkaho uhuza iyo nsanganyamatsiko n'insanganyamatsiko nyamukuru dufite ikiganiro cyacu yitwa ubutumwa bw'abamarayika batatu. Ibanga ryo gutsinda Goliyati mbese rihurira hehe? Ibanga ryo gutsinda Goliyati nta rindi banga. Uwatsinze Goliyati ubundi ni Dawidi. Icyatumye Dawidi atsinda Goliyati ni umwuka w'Imana wari uri muri we. Bityo umwuka w'Imana wari uri muri we, Yesu yari yaramaze kwinjira mu mutima wa Dawidi. Umutima wa Dawidi wari warahindutse ku buryo yatsinze Goliyati abandi batabashaga gutinyuka. Niko abana b'Imana nabo muri iki gihe cy'ubutumwa bw'abamarayika batatu bazatsinda ugereranwa na Goliyati, kandi bakazasoza neza nk'uko Dawidi yatsinze. Kuko Dawidi yari yambaye imbere mu mutima, n'abana b'Imana bazatsinda bazaba bambaye imbere mu mutima, nubwo inyuma baba bambaye umubiri, ariko imbere bazaba bambaye Yesu. Urakoze cyane, reka tugushimire kandi dushimire namwe mukurikiranye ikiganiro cy'abamarayika batatu. Tubabwira yuko uwakwifuza kuba yasangira natwe ibitekerezo ashobora kutwandikira, nuko agahereza ubutumwa bugufi kuri 0788 70 111 89. Ushobora kohereza ubutumwa bugufiya usangira natwe ibitekerezo, utwungura ibitekerezo, nubwo wagira ikibazo ushobora kutubaza, icyo gihe twagusubiza. Cyangwa se ushobora no gusura urubuga rwacu ni www.preciouspresentruth.org. Mwese rero murararitswe, kandi umuvandimwe Valence, ndagira ngo noneho tuguhe umwanya utubwire iryo banga ryo gutsinda Goliyati. Umwanya ni wawe. Ubundi iyo dusomye mu gitabo cya mbere cya Samweli igice cya 16 n'icya 17, tuhasanga amagambo meza. Mu gitabo cya mbere cya Samweli igice cya 16 batubwira Imana ijya gutoranya Dawidi. Kwa Isayi hari abahungu 8. Dawidi niwe wari umuhererezi muri abo bahungu bo kwa Isayi. Ariko igihe Imana yabonaga uwitwa Sawuli ananiranye
kubana nayo itoranya uwitwa Dawidi uzaba umwami kandi akazakora iby'Imana ishaka. Yohereje umuhanuzi Samweli. Igihe Samweli yari agiye gutoranya uzaba umwami w'Abayisirayeli, yahingukiye kuri Eliyabu na Abinadabu n'abandi, ariko Imana buri wese yaramurebaga ikavuga ngo yamugaye, kuko itareba nk'uko abantu bagenza bate bareba. Abantu bareba ibigaragara inyuma, bakitegereza umuntu bakabona yakora umurimo w'Imana, yayirwanira ishyaka, ariko Imana ikabona uwo muntu nta kintu yakora kuko umutima we utahindutse. Imana rero yemeje Dawidi kuko ari we wari ufite umutima wo kubana n'Imana. Nubwo yari muto atarasobanukirwa cyane, ariko Imana yari izi ko nimusobanurira azumva. Ntabwo Imana yita ku buranga, ntireba igihagararo, ntireba iki, ahubwo Imana ngo irabanza ikareba niba umutima w'uwo muntu uzemera guca bugufi agakora iby'Imana ishaka. Dawidi rero iyo dusomye mu gitabo cya mbere cya Samweli igice cyaho cya 17 hatubwira uko Dawidi yishe Goliyati. Haranditse duhereye ku murongo wa mbere, bukeye Abafilisitiya bateranye ingabo zabo kurwana, baziteranyiriza isoko y'Ubuyuda, bagereza kuri Efesi-Damimu hagati y'isoko na Zeka. Sawuli n'Abayisirayeli nabo baraterana bagereza mu kibaya cya Yera, birema inteko kurwana n'Abafilisitiya. Abafilisitiya bahagarara ku musozi wo hakurya, Abayisirayeli kuwo hakuno, hagati yabo hari ikibaya. Iyo dusoma uyu murongo w'Abafilisitiya aho bari naho Abayisirayeli bari kumwe na Sawuli bari, hagati yabo hari ikibaya. Ariko nanone tukibuka ko umwuka w'Imana wari waravuye kuri Sawuli nubwo yari ayoboye Abayisirayeli, ariko umwuka w'Imana yari yaramuvuyeho. Imana yari imaze gutoranya uzamusimbura, yari yaramutoranyije ariko yarataramusimbura. Iyo dusomye rero ku murongo waho wa 4 handitse ngo bukeye mu rugerero rw'Abafilisitiya havamo intwari yitwaga Goliyati w'i Gati. Ikirere cye cyari mikono 6 n'intambwe imwe y'intoki. Yari yambaye ingofero y'umuringa ku mutwe n'ikoti riboheshejwe iminyururu. Kuremera kwaryo kwari shekeri z'umuringa 5,000. Ku maguru yari yambaye ibyuma bikingira imirundi, kandi anigirije agacumu k'umuringa mu bitugu. Uruti rw'ikigembe rwari rumeze nk'igiti kiboherwaho imyenda, n'icy'icumu yari afite. Kuremera kwaryo kwari shekeri z'ibyuma 600, kandi uwamutwazaga ingabo yamujyaga imbere. Uwabaga amutwaje ingabo niwe wajyaga imbere ye. Dawidi nta n'umwe wigeze amutwaza ingabo wagiye imbere ye, yari afite Yesu gusa. Ngo igihe Umufilisitiya Goliyati agiye kurwana, wa wundi ufite ingabo aba ari we umwitambika imbere, iya ngabo aba ari ikingira ibimurwanya. Ariko Dawidi yari afite Yesu gusa, niyo mpamvu hatigeze hagaragara uwari umutwaje ingabo. Hari wenda buriya ndagira ngo nubwo wenda atari mu buryo bugaragara ngo Dawidi we yari afite umuntu umutwaje ingabo nk'uko Goliyati byari bimeze, ariko ndatekereza ko nshingiye ku magambo urimo gusoma, haba hari umuntu utagaragara cyangwa se haba hari indi mbaraga itagaragara yari ikingiye Dawidi. Ndagira ngo wenda kuri iki kintu use nkaho kigarukaho, kuko ntabwo Dawidi yari umuntu witwaye gusa, ntabwo yagiye kubwe, ntabwo zari imbaraga ze, ntibwari ubuhangange bwe, ahubwo ntekereza ko haba hari indi mbaraga yindi yari yihishe abantu batareba. Dawidi yari yambaye imbere mu mutima, yari afite Yesu. Izo mbaraga zitagaragaraga zari iz'ijuru. Niko abana b'Imana muri iki gihe bazarwana urugamba ruheruka bazaba bafite imbaraga zitagaragara. Ubarebye inyuma ntabwo azazireba ngo azibone, keretse abafite amaso amurikiwe n'Imana, bafite umwuka w'Imana. Iyo dukomeje rero tugasoma Bibiliya iratangaza cyane ku kintu cya Dawidi na Goliyati. Goliyati yari yambaye ibyuma, yari yambaye ingofero y'icyuma, yari yambaye ikoti riboheshejwe iminyururu, yari yambaye ibiremereye. Ariko umurongo wa 8 uravuga ngo araza arahagarara komera ingabo za Isirayeli ati kuza kuremera urugamba hamwabitewe n'iki? Mbese sindi Umufilisitiya namwe ntimuri abagaragu ba Sawuli? Ngaho nimwihitemo umugabo amanuke ansange, nabasha kundwanya kanyica tuzabagaragu banyu, ariko nimunesha nkamwica
nimwe muzabagaragu bacu mudukorere. Umufilisitiya yarongera aravuga ati nsuzuguye ingabo za Isirayeli uyu munsi, nimumpe umugabo turwane twembi. Kuvuga ubundi ijambo ryakoze ku Mufilisitiya Goliyati ni ibintu byo kwihandagaza ngo nsuzuguye ingabo za Isirayeli uyu munsi. Ubu igihe muzabona ubwoko bw'Imana bwasuzuguwe, hakazagira uba igihangange ku isi agatangaza ngo ubwoko bw'Imana mbusuzuguye uyu munsi, amategeko Imana yari yarashyizeho akazayakuraho, akazashyiraho amabwiriza y'uko abana b'Imana basenga bitandukanye n'uko abana b'Imana bigishijwe gusenga. Abana b'Imana bagatotezwa nk'uko Umufilisitiya Goliyati yatoteje ingabo za Isirayeli. Uwo muntu azaba ageze ku gihe cye cya nyuma, kandi ubwoko bw'Imana buzaba bugiye gutsinda bidasubirwaho. Ubwo bishatse kuvuga yuko igikombe cye cy'umujinya, igikombe cye kizaba kimaze kuzuzwa, kandi yuko ibyo bizaba bimaze gushyirwaho iherezo bitewe n'uko igikombe cye kizaba kimaze kuzuzwa. Ni nayo mpamvu nk'uko wari umatangiye ubivuga, ndatekereza yuko ku magambo abanza igihe hasabaga yuko hagira uwitora cyangwa se hagira uwo bahitamo mu ngabo z'Abisiraheli kugira ngo zibarwane, ari amagambo ntacyo yari atwaye, yari amagambo asanzwe. Ariko kuvuga ngo nsuzuguye, ijambo kuvuga ngo nsuzuguye ingabo za Isirayeli uyu munsi, iryo jambo ngo ingabo za Isirayeli uyu munsi, ubundi ingabo za Isirayeli bivuga ingabo z'Imana. Nubwo umwami wabo yari yaravanyweho n'umwuka wera ari we Sawuli, ariko zari ingabo z'Imana kuko bwari ubwoko Imana yari yaratoranyije mu mahanga yose yariho icyo gihe. Kandi n'intambara zose zarwanwaga muri ubwo buryo ntabwo zari intambara zirwanwa nka Isirayeli nk'igihugu, ahubwo ni intambara zarwanwaga mu buryo bw'Imana, ariko Imana igamije kugira ngo ikureho abantu basuzugura izina ryayo, abantu batemera ubuyobozi bw'Imana, abantu babaga bamaze gucirwaho iteka bitewe n'uko babaga barakingiranye umwuka w'Imana, bagashaka kuba ibyigomeke cyangwa se ibyigenge, bagasigara babereyeho kurwanya gahunda y'Imana gusa. Nibyo rero igihe avuga ngo nsuzuguye ingabo za Isirayeli uyu munsi, akongera agakomera ingabo za Isirayeli, nibwo yarageze mu gihe cye giheruka. Umurongo wa 10 turawusubiramo. Utararengongano wenda Valence, hari ikintu dushobora gutekerezaho none dukurikiranye bashobora kwibazaho, uko gukomera, uko gusuzugura, kuko hari ibintu wenda bibaho abantu bakavuga bati ibintu bisanzwe cyangwa se ni amagambo yanditse asanzwe, ariko Imana ifite ubundi butumwa bwihishe inyuma ishaka kugeza ku bantu. Uko gukomera ntabwo hari abantu bajya batekereza bakavuga bati wakomeje ku kintu kivuga isabato y'Imana, abantu kuvuga bati nk'isabato y'Abadiventiste cyangwa se imyizerere y'Abadiventiste ni yabo, ariko nk'uko bakomeje kugenda bigaragaza nuko ni amahame Imana ubwayo yatanze mu ijambo ryayo, kandi irarekera abantu gukurikiza. Ubwo rero iyo hageze nk'itsinda rigaragara nk'aho riri muri uwo murongo, abantu batangira kubyitirira ayo mahame, ariko mu by'ukuri si amahame y'iryo tsinda, ahubwo ni amahame y'Imana ubwayo. Ni umurongo Imana iba yatanze kugira ngo abantu bagendereho. None rero ntabwo twe kumva nk'aho ari ingabo za Isirayeli zakomewe, ahubwo ni Imana ubwayo yakomewe, yateshejwe agaciro, yambuwe icyubahiro mu bwoko bwayo. Ndajya mukaba sinzi icyo wenda bakavugaho, ariko ni akantu gakomeye cyane. Ubu ntabwo ubwoko bw'Imana bw'Abayisirayeli mu by'umwuka uyu munsi bo bari bakomerwa, yego, bashobora gusuzugurwa. Ubu barasuzugurwaga gusa nk'uko Goliyati yasuzuguraga Abayisirayeli, nk'uko abwiraga ngo ntihagire uwo witora muri mwebwe aze turwane. Ariko umunsi yavuze ngo nsuzuguye ingabo za Isirayeli agakomera. Ubundi ikintu cyitwa gukomera ni igihe bazaba bakomeye ngo amategeko y'Imana uko ari 10, isabato y'Imana tuyikuyemo. Icyo gihe ndakubwira yuko hazaba habayeho gukomera. Gukomera ni igihe umuntu avuze ikintu ku mugaragaro, ijwi rikarangurura, yashakaga kubita urushyi ku munwa, ikintu akacyamagana. Igihe itegeko ry'Imana rizamaganwa, burya Goliyati azaba akomeye. Burya buri gihe cyose kigenda kigira uwitwa Goliyati ugihagararira. Rero ku murongo waho twari tugezeho ni wa 10 bavuga ngo Umufilisitiya yarongera avuga ati nsuzuguye ingabo za Isirayeli uyu munsi, nimumpe umugabo turwane twembi. Nuko umurongo wa 11 ukavuga ngo Sawuli n'Abayisirayeli bumvise amagambo y'Umufilisitiya bariheba, baratinya cyane. Sawuli niwe wari umwami wa Isirayeli, yumvise amagambo
y'umufilisitiya n'abayisirayeli bose bariheba baratinya cyane. Icyatumye Sawuli atinya nta kindi ni uko umwuka w'Imana yari yaramuvuyeho. Ndakubwira ngo itangazo rizavugwa, umufilisitiya azakomera, ugeranwa n'umufilisitiya mu gihe cyacu iki nakomera. Abantu bose bazaba batagira umwuka wera, bazaharara bahinze imishyitsi, bihebe, bashya ubwoba, kandi bazatinya cyane. Hazasigara bazaba bafite umwuka w'Imana gusa. Cyane ko abafite umwuka w'Imana bo cyane nka Dawidi muri urwo rugamba yari afite ibanga rinda abandi batazi. Yari afite ibanga Sawuli atazi. Nubwo mu bigaragara abantu bazaba bafite ibyatuma bagira ubwoba bahinda umushyitsi, ariko kubera ko Imana yo iba yarateguye kandi igatunganya abagaragu bayo bakwiye guhagarara ku rugamba, bazaba bafite ibyiringiro kuko bazi iherezo ry'intambara. Rero abantu benshi kuri iyo ngingo wavugaga ni uko abantu benshi ngo bazagushwa igihumure no kwibwira ibyenda kuba, bitewe n'uko Goliyati yakomereye kandi yagaragaje akaga kagirwa n'umuntu wahangara kuza guhangana nawe, kuko nk'uko bamaze kubivuga yari afite igihagararo kinini kandi yari afite ibyuma bimukingiye. Ni ukuvuga ngo nta muntu mu buryo bwa muntu wari ufite ubushobozi n'ubuhanga bwo guhangara uwo muntu, keretse izindi mbaraga zitari zizwi na Sawuli n'abandi bantu, ahubwo zari zizwi na Dawidi n'abandi bantu bari ku ruhande rwe biringiraga indi mbaraga yindi itandukanye n'ubuhangange cyangwa se n'uko Goliyati yagaragaraga. Rero iyo dukomeje tugasoma ku murongo waho 12 haranditse ngo, kandi Dawidi yari umwana wa Munyefurati w'i Betelehemu y'i Buyuda witwaga Yesayi. Kandi Yesayi yari afite abahungu 8. Ku ngoma ya Sawuli yari ageze mu zabukuru. Abahungu bakuru 3 ba Yesayi bari baratabaranye na Sawuli. Amazina y'abo bahungu be 3 batabaye, uw'imfura ni Eliyabu, uw'ubuheta ni Abinadabu, uwa 3 ni Shama. Dawidi yari umuherezi, kandi bakuru be uko ari 3 bari baratabaranye na Sawuli. Ariko Dawidi yajyaga acuragana kwa Sawuli aragira intama za se i Betelehemu. Ubundi buryo umuntu azabana n'Imana bitangira kare, kuko Bibiliya avuga ngo Dawidi yajyaga acuragana kwa Sawuli aragira intama za se i Betelehemu. Nta hantu handitse ko abo bahungu bandi baragiranaga nawe intama. Uko Dawidi yaragiraga intama za se ashishikaye, byasobanuraga uko guhinduka kwe kuzatuma ayobora n'umukumbi w'ubwoko bw'Imana. Rero iyo dusoma aya magambo yavuzwe kuri Dawidi yarantangaje. Hari ikintu buriya bavuze ukuntu yacuragana yakoraga ibintu bibiri. Icya mbere yararagiraga kandi yamenyaga amakuru y'urugamba. Kwa gucuragana kwa Sawuli yabaga afite amatsiko yo kumenya amakuru y'ingabo z'Imana zaziyobowe na Sawuli. Rero ibyo byatumaga uko kugira amatsiko ko gushaka kumenya uko ingabo z'Imana zimeze, byatumye Imana igenda irema ubutwari muri we, bigatuma ategurirwa kuzaba ahubwo umugaba wa za ngabo z'ubwoko bw'Imana. Iyo dusoma aya magambo tugeze ku murongo waho wa 16 nk'uko twari tuhageze, ni uko umufilisitiya uko bukeye n'uko bwije akabasatira agenza cy'iminsi 40 yigaragaza. Ahangaha handitse ngo uko bukeye n'uko bwije akabasatira. Ndagira ngo mbwire kubona ubwoko bw'Imana buri gusatirirwa. Ubwoko bw'Imana busatirirwa nubwo ubwoko bw'Imana buhagaze mu murongo w'Imana bushikamye, ariko ndagira ngo mbabwire yuko ubwoko bw'Imana buzagenda busatirwa buhoro buhoro. Ugereranwa na Goliyati ku isi ni uzasatira ubwoko bw'Imana. Uyu murongo uravuga ngo agenza atyo, amara iminsi 40 agenza ate yigaragaza. Iyo avuga ngo yigaragaza, bivuga yuko yagendaga abasuzugura, abatuka uko bukeye n'uko bwije, kugeza ku rwego noneho yaje kuzakomera nk'uko twasomye. Buriya akora kwigaragaza nuko hari habuze umuntu watinyuka mu ngabo za Sawuli wajya guhangana nawe. Kuko yakomeje kugenda avuga ahamagara ngo nimwitoremo. Ya minsi 40 yose hari hataraboneka umuntu. Bivuga ngo mende magambo ingabo za Israeli cyangwa se ingabo z'Imana zasaga nko zisumbirijwe, kugeza igihe nazo zari zamaze guta ibyiringiro, zibona yuko zigiye kugwa mu maboko y'Abafilisitiya. Ariko ariko ibyiringiro byaje kuboneka. Oya, burya na Satani nawe ashaka kugenda yica umuntu umwe kugeza ubwo ubwoko bw'Imana bwose azabuhirika, ariko ubwoko bw'Imana buzabana n'Imana buzanesha. Iyo tugeze ku murongo waho wa 17 handitse amagambo meza atangaje avuga ngo, bukeye Yesayi yari se wa Dawidi, abwira
umuhungu we Dawidi ati gemurira abakuru bawe efa imwe y'ingano zikaranze n'aya marobe y'imitsima 10 wihute ubishyire bakuru bawe mu rugerero kandi ushyire umutwe w'igihumbi barimo amasoro 10 n'amavuta y'igishwamwaka urebe bakuru bawe uko bameze maze uzanzanire inkuru zabo zimvaho. Yesaya yifuzaga kumenya inkuru zanditse, cyo cyatumye abwira Dawidi ngo azaza n'amakuru y'imvaho amenye uko bari ku rugamba. Yaragemwe haye Dawidi ingemu, azi ngo Dawidi ni umuntu urajyana ingemu akabashyira amarobe y'imitsima maze bakarya, yarangiza Dawidi akigarukira. Kuko Dawidi yari umwana, ntibatekerezaga ibyo kujya ku rugamba. Yari umwana w'umusore w'umugenda w'ikibengukiro nkuko birivuga. Ntabwo isegeze atekereza ibyo kujya ku rugamba kwa Dawidi. Ariko iyo tugeze ku murongo wa 19 haranditse ngo kandi Sawuli n'abayisirayeli bose bari mu kibaya cya Ela barwana n'Umufilisitiya. Nuko Dawidi azinduka kare mu gitondo asigira umwungeri intama ze, yenda ibyo bintu aragenda nk'uko Yesaya yamutegetse, arasukira aho bakikije amagare aho ingabo zahigiraga zigiye kurwana. Nuko abayisirayeli n'Abafilisitiya birema ingamba, urugamba rwerekerana n'urundi. Maze Dawidi abitsa umurinzi w'ibintu umutwaro we, aravuduka ajya mu ngabo, aramutsa abakuru be. Akiganira abo bakuru be, muri ako kanya ya ntwari y'Umufilisitiya witwaga Goliyati asohoka mu ngabo z'Abafilisitiya, atangira kwiyamira nk'uko yari asanzwe. Dawidi arabyumva. Uyu murongo niwo ndatindaho. Ntabwo hano handitse ngo Abayisirayeli ngo barabyumva, ahubwo umurongo uravuga ngo Dawidi agenza ate? Arabyumva. Byumviswe n'umuntu wari ufite amatwi y'Imana, amatwi Imana yamaze kuyobora. Uyu murongo uravuga ngo atangira kwiyamira nk'uko yarasanzwe. Dawidi agenza ate? Dawidi arabyumva. Ntabwo bavuze ngo Sawuli arabyumva, ntibabanje ngo Abayisirayeli barabyumva, ahubwo baravuga ngo Dawidi agenza ate? Arabyumva. Ubundi ndagira ngo nkubwire yuko n'igihe Satani azagira uwo akoresha akiyamira, abana b'Imana bazafite umwuka w'Imana bazabyumva. Buriya cyane yuko nubwo urusaku rwumvaga n'abandi bantu, ariko bari bamaze kumva ko ari ibintu bisanzwe, bumvaga ari ugushotorana kw'ingabo zigiye gusakirana ku rugamba. Ariko Dawidi yumvisemo ikindi kintu muri iriya jwi. Yumvishe atari ingabo, yumvishe atari Isirayeli nk'ubwoko busuzuguwe, ahubwo yumvishe ikintu kimeze nko gusuzugura Imana. Yumvamo ikindi kintu abandi batumvaga. Ndagira ngo kuri icyo kintu cyangwa se kuri iyo ngingo uze kuhagaruka ugaragariza abantu icyo kintu yumvise abandi batumvaga, kuko amatwi yari afite n'abandi bari bayafite. Buriya ntureba umuntu uzabana n'Imana akaba azaba mu ijuru n'uyu munsi, yumva ibintu abandi batumva. Ashobora kujyana n'abandi mu materaniro, agatega amatwi akumva ibintu nta wundi muntu n'umwe wigeze ubyumva. Bo bakabyumva kumva ni ibisanzwe, ariko we yabyumva kumva niwe bibwira, kandi akumva ibyo bintu nukomye ku mutima, akumva ibyo bintu natabigenderamwe azarimbuka. Uwo muntu agafata icyerekezo kizima agatangira kubana n'Imana. Ariko iyo umuntu azarimbuka akaba atazabana n'Imana, ibivuzwe byose agira ngo bavuze undi, ariko iyo umuntu azabana n'Imana ikivuzwe cyose yumva ariwe kivuga. Uyu murongo ngo Dawidi arabyumva. Dawidi yumvise bimukoze ku mutima, yumva niba usuzuguwe, mu gihe abandi bumvaga ibyo ngibyo bakumva nta reme bifite, ariko Dawidi we arabyumva. Ikimenyimenyi, uyu murongo wa 24 uravuga ngo Abayisirayeli bose bamurabutswe bashya ubwoba. Ntabwo handitse ngo barabyumva, ahubwo bashya ubwoba, baramuhunga. Yaje yiyamira nk'uko yari asanzwe. Umurongo uravuga ngo Dawidi arabyumva. Ubu abana b'Imana nibo bazumva ibintu byose uko bizajya bigenda bikurikirana, uko ubuhanuzi busohora, uko ikintu cyose cyavuzwe mu buhanuzi kimwe kivaho ikindi kijyaho, abana bakagenza bate? Abana b'Imana bakabyumva. Abayisirayeli baravugana bati aho mubona uriya mugabo uzamutse, nuko urazanwe no gusuzugura Isirayeli, umuntu uri bumwice, umwami azamugororera ubutunzi bwinshi, amushyingira umukobwa we, kandi azaha inzu ya se umudendezo muri Isirayeli. Wumve nk'ibintu bari bazi bazahembwa, ariko yavuga bagashyubwa. Ubu se wageze ngo abantu benshi bareka kubana n'Imana bayobewe ingororano bazahabwa mu ijuru, bareka kubana n'Imana se bayobewe ko bazahabwa ikamba ry'ubugingo, bareka kubana n'Imana se bayobewe ko nibagera mu ijuru batazapfa, batazarwara, batazarwaza. Ibyo byose barabizi, ariko kugira ngo bagendere mu bintu Imana yavuze birananiranye. Uyu murongo uravuga ngo
abayisirayeli bose bamurabutswe bashya ubwoba, bariheba, baratinya. Ariko Dawidi we ngo agenza ate? Dawidi arabyumva. Uyu murongo rero twari tugezeho, umurongo uvuga ngo umuntu uzica uwo mufilisiti w'umwami azaha inzu ya se umudendezo muri Isirayeli kandi azahabwa icyubahiro. Ku wa 26 baravuze ngo maze Dawidi avugana n'abantu bamuhagaze iruhande ati, uzica uwo mufilisiti agakuraho Isirayeli igitutsi bazamugororera bate? Mbese uwo mufilisiti utakebwe usuzugura ingabo z'Imana ihoraho ni muntu ki? Abantu baramusubiza bati, uko ariko azagororera umuntu uzamwica. Ntabwo ubundi hano bamushubije bya bindi byose bamaze kuvuga. Dawidi yamaze kuvuga kumva ngo umuntu uzamwica azakuraho Isirayeli igitutsi kandi umuryango wa se uzahabwa umudendezo. Abwirwa ko umwami azamushyingira umukobwa we. Ibyo bintu byose arabyumva. Dawidi ngo yahise yibaza ngo ubundi ibi bintu byose ko babizi kuki batsindwa? Je yatumye abanza kubabwira ngo uwo mufilisiti utakebwe usuzugura ingabo z'Imana ni muntu ki? Kugeza ubwo yaje kuvuga ngo mbese uwo mufilisitiya ni muntu ki asuzugura ingabo z'Imana ati? Noneho arongera ababaza ikibazo ngo haryo uzamwica bazamugororera bati? Burya yarabaje ati, izo ngororano koko murazizi neza? Uzica umufilisitiya azahabwa? Ntabwo bongeye kumusubiza ngo uzamwica ngo bya bindi byose bavuga uko bizakurikirana, ahubwo baravuze ngo umuntu uri bumwice agakuraho Isirayeli igitutsi ngo uko niko umwami azamugororera. Ntibasuye mu bya n'ibya mbere, baramuzinzitse, ibyo bita kumubindikirana ngo uko niko umwami azagororera uzamwica. Ariko umurongo wa 28 uratangaje. Maze Eliyabu mukuru we w'imfura, mukuru wa Dawidi, mukuru we w'imfura yase, yumvise Dawidi avugana n'abo bantu, burakari buramuzabiranya. Aramubaza ati, wazanwe n'iki? Mbese bwa butama wabusigende mu butayu? Nzi ubwibone bwawe n'agasuzuguro kawe k'umutima wawe, kuko wazanwe no kurebera intambara. Avuga ati, nzi ubwibone bwawe. Impamvu bamubwiye ngo nzi ubwibone bwe yarantangaje. Dawidi ahangaha mwibuke ko Dawidi Imana yari yamaze kumuhamagara. Dawidi igihe yari akiri mu ishyamba aragiye intama, igihe umuhanuzi Samweli yajyaga gushaka uwo kuzaba umwami w'Abayisirayeli mu rugo rwo kwa Yesayi, Imana imubwira ngo ajye kureba uza umwami wa Isirayeli. Yaragiye Samweli ageze yabona Eliyabu, abona ni umusore mwiza cyane muremure, nuko apfundura icupa ngo musukeho amavuta, maze Imana iramwitegereza ati, ntuyamusukeho namugaye, kuko ntareba nk'uko abantu bagenza bate bareba. Igihe yarebaga murumuna we nawe apfundura icupa ngo arimusukeho, Imana ati, nuwo namugaye. N'undi kugeza ubwo yaje kuzagera ku muhungu wa nyuma, arabaza ati, nta wundi muhungu usigaye muri uru rugo? Baramwitegereza ati, muri uru rugo nta wundi uhari. Bati, nta wundi uhari muri uru rugo uhavuka? Bati, keretse agahererezi karagira intama i Betelehemu. Nuko igihe bamubwiraga bati, keretse agaherezi karagira intama, umuhanuzi Samweli yaravuze ngo uwo mwana uragira intama igihe ataragera, ntihagire unywa amazi, ntihagire wongera kurya umutsima, kugeza aho uwo mwana uragira intama ari wanza akaza. Bahagara ku musozi baramuhamagara. Igihe yumvaga ijwi rimuhamagara akabwirwa ngo ni umuhanuzi umushaka, ngo yazamutse yibaza icyo umuhanuzi amuhamagariye. Igihe ageraga mu rugo, ubwiza bw'Imana bwaje kuri Dawidi. Dawidi ararabagirana. Igihe Dawidi yarabagiranaga, umucyo w'ijuru wamujeho, maze Samweli apfundura icupa amusukaho amavuta. Imana yemeza yuko Dawidi abaye umwami w'Abayisirayeli. Imana ni nziza cyane. Dawidi yari yarasizwe amavuta. Kuva yasigwa amavuta, ibyanditswe biravuga ngo yahise agibwaho n'umwuka wo kuririmba indirimbo. Iyo intare zazaga aragiye intama, yarayifataga akayitanyagura akayica. Iyo idubi ryazaga, yararifataga akaritanyagura akaryica. Dawidi yabanaga n'Imana ku rwego rukomeye, ku buryo no mu iryo shyamba aho yabagari, indirimbo yaririmbaga ubwazo zatumaga inyamaswa zimugeraho akazica, idubu rikaza akaryica, intare akayitanyagura. Ibyo bigatuma mukuru we abona ko Dawidi yiyemera, kuko uko Dawidi yatahaga akagera mu rugo ati, nishe intare, ejo ati nishe idubi, ejo ati nishe isega ije kujyana umwana w'intama. Mukuru we yahitaga amwitegereza ati, wa muhungu we wamenyereye kwiyemera. Ariko burya ntabwo Dawidi yiyemeraga, kuko imbaraga yakoreshaga zari iz'Imana. Icyatumye ahita amuzimba hano akamubwira ngo nzi ubwibone bwawe n'agasuzuguro kawe n'umutima. Ku murongo wa 28,
ni uko yari azi ibyo Dawidi yajyaga ataha akavuga ko yatsinze, kuko Dawidi yari yarasizwe amavuta n'umwuka w'Imana. Imana ubwayo yari yaramaze kumusiga amavuta, ntabwo amavuta yasizwe nyuma, ahubwo hano muri iki gice Dawidi amavuta yari yaramaze kugenza ate kuyasigwa, bivuga guhabwa umwuka wera. Burya abantu bahawe umwuka wera ni nabo babasha gutsinda ibigeragezo. Urakoze cyane. Ngira ngo ikindi kintu cyavuzwe aho ngaho muri mirongo yatambutse cyantangaje ni uburyo igihe umuhanuzi w'Imana yabazaga ati nta wundi mwana uri mu rugo, ati ntawe. Igihe bavugaga ngo ntawe, bigaragaza uburyo iyo Imana ijya gutoranya mu ntekerezo z'umuntu no muri gahunda y'umuntu abantu baba bashize, abana baba bashize. Ariko Imana yo ireba nk'uko abantu batareba, yabonaga undi muntu usigaye nubwo batamutekerezaga, kuko ntabwo bigeze bamumurika mu bana ba Yesayi. Ariko mu by'ukuri wa wundi abantu badaha agaciro, wa wundi utari muri gahunda isanzwe abantu bazi, n'Imana yari yatoranije kugira ngo abashe gukora ibitajyaga gukorwa na bariya bahungu bandi bagaragaraga nk'abafite icyubahiro, nk'abafite ubwiza, bagaragara nk'abafite mbese nk'ababerewe no kuba abami ba Isiraheli. Nyamara Imana yo imitoranyirize yayo, imirambagirize yayo itandukanye n'iyo abandi bantu, nubwo abandi bantu batakubona, nubwo abandi bantu batatekereza, nubwo mu muryango wa Yesayi bo batamubaraga, kuko baravuze bati nta wundi mwana usigaye, bati uretse agahererezi karagira intama. Byansuzugurwa rero ni Imana yatoranije kugira ngo ise nkaho ikoze isoni, cyangwa se yerekane yuko uko itoranya n'uko ireba bitandukanye n'uko abandi bantu bareba. Oya, n'ubuhanuzi buvuga ko abantu Imana izakoresha mu gihe kizaza ari abantu bazaba badakomeye cyane. Reka dukomeze twumve uyu murongo ndawusubiramo kuko ari umurongo urimo amagambo akomeye. Maze Eliyabu umukuru we w'imfura ya se yumvise Dawidi avugana n'abo bantu, uburakari buramuzabiranya. Aramubaza ati wazanywe n'iki? Mbese bwa butama busigende mu butayu, nzu ubwibone bwawe n'agasuzuguro kawe mu mutima wawe, kuko wazanywe no kurebera intambara. Dawidi aramusubiza ati mbese ngize nti aho nta yindi mpamvu? Dawidi ngo amubwira ngo aho nta yindi mpamvu, yari ari kumwibutsa ngo aho si uko Imana yansize amavuta ari wowe wari ugiye kuyasigwaho batoranyije, Imana ikakugaya akaba ari njyewe wayasizwe. Aho nta yindi mpamvu. Eliyabu yahise yumva mu mutima we ko hari indi mpamvu, kuko Eliyabu yari yiringanije gusigwa amavuta, ariko Imana yaramwitegereza ati nagenje nakugaye kuko ntareba nk'uko abantu bareba. Kuri uyu murongo wo hepfo handitse iki? Yamubwiraga ngo aho nta yindi mpamvu. 30 amutera umugongo yerekera undi, nawe mubaza bene ibyo, bamusubiza batyo nk'ubwa mbere. Ayo magambo bumvise Dawidi avuga bayashengerana kwa Sawuli, abyumvise aramutumira. Dawidi abwira Sawuli ati ntihagire ukurwa umutima nawe, umugaragu wawe ngiye kurwana n'uwo Mufilisitiya. Sawuli aramusubiza ati ntiwashobora gutera uwo Mufilisitiya ngo umurwanye, kuko ukiri umusore w'umugenda, kandi we ni umugabo wamenyereye kurwana uhereye mu busore bwe. Ubundi amagambo bumvise Dawidi yavuze, bahise bajya kwa Sawuli w'umwami w'Abayisirayeli barayamubwira. Ariko Sawuli abwira atumira Dawidi. Igihe Dawidi yarageze kwa Sawuli, yitegereje Dawidi aramureba uko ari akana, aramubwira ngo ntiwashobora gutera Umufilisitiya ngo umutsinde, kuko ukiri umusore w'umugenda, kandi we ni umugabo wamenyereye kurwana uhereye mu busore bwe. Ariko ndagira ngo nkubwire ko Sawuli kuvanwaho n'umwuka w'Imana byari byaratumye ahuma amaso. None se Sawuli yavuze ngo Umufilisitiya yamenyereye kurwana uhereye mu busore bwe kandi arwanira Satani, ngo ntawamutsinda, kandi yaritangiye kurwana ari umusore. None ngo Dawidi urwana ahagaze mu Mana ngo ntiyatsinda, ngo kuko ari umusore. Ngo ariko warwaniye Satani ngo yatsinda, ngo kubera ko yabyimenyereje akiri umusore. Ariko ndagira ngo nkubwire ko Uwiteka Imana yagombaga gukoresha Dawidi uko Umufilisitiya yari yaramenyereye kurwana ari umusore, akabitangira mu busore bwe, ni nako wagombaga kurwana ahagaze mu murongo w'Imana. Yagombaga gutangira ari umusore kandi agatsinda akiri mutoya. Buriya abana b'Imana ntabwo bizasaba ngo bamaze igihe kirekire mu bintu by'Imana, bizasaba ngo uwo mucyo bahawe barawemeye. Kuba barawemeye gusa bizatuma batsinda. Aya magambo araha aratangaje. Reka nsome amagambo ari hepfo maze abadukurikiye barusheho kuyasobanukirwa, ndetse n'abasanzwe bayazi turusheho kuyamenya cyane. Umurongo waho wa 33, Sawuli asubiza Dawidi ati ntiwashobora gutera uwo Mufilisitiya ngo umurwanye, kuko ukiri umusore w'umugenda, kandi we ni umugabo wamenyereye
kurwana uhereye mu busore bwe. Dawidi asubiza Sawuli ati, umugaragu wawe naragiraga intama za data, iyo zaterwaga n'intare cyangwa n'idubu zigakurwa umwana w'intama mu mukumbi, narahubukaga nkayikubita nkayiyambura mu kanwa kayo, yamvumbukana nkayicakira akananwa nkayivutagura nkayica. Nuko ubwo umugaragu wawe nishe intare n'idubu, uwo Mufilisiti utakebwe azapfa nk'imwe muri zo, kuko yasuzuguye ingabo z'Imana ihoraho. Nguko uko umuntu wese uzasuzugura ingabo z'Imana ihoraho azagenda. Ubundi inkota yari arindiriye gutera ubwoko bw'Imana n'ubwo iyo nkota izajyaho. Kuko uyu murongo yavuze ngo ubwo nishe intare n'idubu, buriya abana b'Imana bazatsinda sekiti, nuko bazaba baramenyereye gutsinda ibibarwanya, bazaba baratsinze ibigeragezo, bazaba baramenye Yesu, bazaba imbaraga bafite imbere, hari ibyo bagiye bahura nabyo bakabitsinda. Ijambo rimwe bazakoresha niringo, kuko nishe intare n'idubu, bo bazavuga bati kuko Uwiteka yaturokoye muri bya bindi byose twanyuzemo by'ibigeragezo, azadutsindishiriza na Satani, ndetse n'uwo Satani azakoresha azatsindwa mu izina rya Yesu. Uru rugamba rero Valensi, urugamba ruheruka ruratangaje, nuko Goliyati yarwanyije Imana anyuze mu kurwanya ubwoko bwayo. Rero abantu bose batangazwa, ndetse na Goliyati ubwe n'umuntu, kandi umuntu utaratekerezwaga haba ari mu Bisiraheli ndetse n'Abafilisitiya, batari biteze ko babona umusore w'umugendankungu wo wahangara kuza kurwana na Goliyati, kandi agamije kuza gukura igisuzuguriro ubwoko bw'Imana. Rero ni icyiciro gikomeye cyane kigaragaza uko urugamba rugomba kurwanwa, kandi n'uburyo abantu bagomba kurwana urugamba bagomba kuba biringiye izindi mbaraga, biringiye ubundi butabazi, biringiye ubundi bufasha butari ubwo abantu abari bose batekerezaga. Reka dusome umurongo wa 37. Dawidi arongera aravuga ati, Uwiteka wandokoye mu nzara z'intare n'idubu, azankiza no mu maboko y'uwo Mufilisitiya. Nuko Sawuli abwira Dawidi ati, ngaho genda, Uwiteka abane nawe. Igihe Sawuli yari yaravuyeho umwuka w'Imana, ntibyari bimubujije kumenya yuko Uwiteka abana n'abantu b'Imana. Yaramubwira ati, ngaho genda ubwo igiye. Ariko umurongo waho wa 38, maze Sawuli yambika Dawidi imyambaro ye n'ingofero y'umuringa ku mutwe, amwambika n'ikote riboheshejwe iminyururu. Dawidi ahera ko yambara inkota ku myambaro ye, agerageza kugenda kuko yari atarayigeramo. Dawidi abwira Sawuli ati, simbasha kujyana ibi kuko ntabimenyereye. Nuko Dawidi arabyiyambura. Uyu murongo wa 39 uratangaje. Sawuli yafashe imyambaro ye yambaraga yajyanaga ku rugamba agatsindwa, aba ariyo yambika Dawidi. Burya Sawuli mu migambi yashakaga yuko Dawidi natsinda, Sawuli ngo aza guhita avuga ko imbaraga zavuye mu myambaro ye y'ibyuma arizo zatumye Dawidi atsinda. Nicyo cyatumye amubwira ati, ngaha mbari ikote, wambare ingofero y'icyuma, wambare ibyuma bikingira imirundi, wambare mu nkokora, wambare mu mavi, wambare mu gatuza, kandi utware inkota, utware icumu, maze ugende ujye ku rugamba. Dawidi arabyambara, ariko Dawidi ashinguye ibirenge biranga, Dawidi anyeganyeze biranga. Dawidi aramwitegereza atumva Sawuli, simbasha kujyana ibi kuko ntagenje gute, kuko ntabimenyereye. Ntabwo abana b'Imana bazatsindishwa n'ibintu bazaba bambaye inyuma, bazatsindishwa n'ibintu bazaba bambaye imbere. Ikimenyimenyi ni uko wambaye inyuma wese. Sawuli wambaye inyuma yaratsinzwe, ariko Dawidi yarabyiyambuye. Iyo Dawidi ajya kubyambika, Sawuli ajya kwambika Dawidi, ntabwo bavuze ibyo, ahubwo bavuze imyenda, ngo yamwambitse imyambaro. Ariko ikintu gitangaje, igihe Dawidi yayiyamburaga, ntabwo yavuze ngo maze Dawidi arayiyambura, ahubwo umurongo uravuga ngo maze Dawidi agenza ate, maze Dawidi arabyiyambura. Dawidi arabyiyambura. Byari byabaye ibyo bidafite umumaro, ariko Sawuli abimwambika yagaragazaga ko bifite umumaro. Avuga ko yamwambitse imyenda, ariko Dawidi ntiyavuga ko yakuyemo imyenda, ahubwo aravuga ngo Dawidi agenza ate, arabyiyambura. Byari ibyenda bidafite umumaro kuko bitajyaga ku rugamba rw'Imana. Hari ibintu byamenyereye byavuzwe ngaho, nk'uko Dawidi yavuze ngo kuko ntabimenyereye. Rero hari icyo yaramenyereye cyangwa bashaka gutsinda bya bindi yagendaga asakirana nabyo bya buri munsi, ari nabyo bizatuma abana b'Imana cyangwa se abasirikare bahagaze kuri urugamba babasha gutsinda kubw'intwaro bari baramenyereye. Ntabwo ari intwaro izaza ari nshya, nk'uko ugeze kubivuga.
hari ibintu tugomba kugenda dutsinda umunsi wa none, kandi izo ntwaro dukoresha nizo zizakoreshwa no mu rugamba ruheruka kugira ngo tubashe gutsimbura wa Goliyati uhagaze imbere yacu kandi utifuza yuko ubwoko bw'Imana bwabura intsinzi. Rero izo ntwaro za ntwaro Imana yagiye imenyereza ubwoko bwayo kwitwaza, si intwaro zigaragara. Yego, ubundi Bibiliya iravuga ngo mwambare intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe guhagarara mudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani. Ikintu abana b'Imana bazatsindisha igihangange Satani no kuba bazambaye intwaro zose z'Imana, bazaba bambaye kwizera, bazaba bafite ibyiringiro. Mbega ingingo zose zatuma abana b'Imana batsinda bazaba zifite. Iyo dukomeje hepfo kuri iki cyigisho hatubwira iki? Ahera ko asingira inkoni arayitwaza. Burya inkoni bivuga ubuyobozi, kandi inkoni burya no mu buturo bwera habagamo inkoni ya Aroni ipfunditse uburabyo, byavugaga inzego z'ubuyobozi bw'Imana. Burya Dawidi ubwo yafataga inkoni n'ubuyobozi bw'Imana bwari kuri we, kuko mu isanduku y'isezerano habagamo inkoni, kandi iyo nkoni ikaba yaravugaga ubuyobozi. N'igihe Dawidi yafataga inkoni yarafashe ubuyobozi bw'Imana, nibwo yari yishingikirijeho. Ahera ko afata inkoni arayitwaza. Uyu murongo urashimishije cyane kuba Dawidi yaramenye gufata inkoni. Dawidi ntagire ikindi afata n'amabuye 5 mu kagezi, ayashyira mu ruhago rw'imvumba y'abashumba yari afite, kandi yari afite umuhumetso mu ntoki. Nuko yegera Umufilisitiya, kuko ngo yafashe amabuye 5. Ayo mabuye yafashe akayashyira mu ruhago rw'abashumba. Ayo mabuye twayegeranya n'amasezerano. Burya Imana yatanze amasezerano. Uzi ko Imana yigeze bwivuga ngo nunyura no mu muriro ntuzagenza ute, ntuzashya. Igera no bwivuga ngo ibirimi by'umuriro ntibizagenza bite, bizavuga. Nunyura no mu mazi ntazagenza ate, ntazagutembana. Imana igera ubwivuga ati kuko ndo Uwiteka Imana yawe. Burya Dawidi yari afite ubuyobozi bw'Imana, Dawidi yari afite amasezerano. Mbega amabuye yose yo kurwanisha ngo atsinde Satani, Dawidi yaragenje ate, yarayafite. Nicyo cyatumye atsinda Goliyati. Ariko umurongo wa 41 uvuga iki? Umufilisitiya nawe araza asatira Dawidi, umutwaje ingabo amurangaje imbere. Umufilisitiya aza akebaguza, abona Dawidi aramusuzugura kuko yari umusore w'umugenda w'inzobe w'uburanga. Ariko umuntu yasuzugura undi ngo ni inzobe n'uburanga, ni umugenda. Nuko Umufilisitiya abaza Dawidi ati kunteranye inkoni mbese ugira ngo ndimbwa? Umufilisitiya ahera ko akwena Dawidi mu izina ry'Imana ze. Umufilisitiya abwira Dawidi ati ngwino nkubagira ibisiga byo mu kirere n'inyamaswa zo mu ishyamba. Dawidi abwira Umufilisitiya ati wanteranye inkota n'icumu n'agacumu, ariko nge nguteye mu izina ry'Uwiteka Nyiringabo, Imana y'ingabo za Isirayeli wasuzuguye. Uyu munsi Uwiteka arakungabiza nkwice, nguce igihanga, kandi ndagaburira ibisiga byo mu kirere n'inyamaswa z'inkazi zo mu ishyamba, intumbi z'ingabo z'Abafilisitiya, kugira ngo abo mu isi bose bamenye ko muri Isirayeli hari mu Imana, kandi ngo iri teraniro ryose rimenye ko Uwiteka adakirisha inkota cyangwa icumu, kuko intambara ari y'Uwiteka kandi ari we uzabatugabiza. Nuko Umufilisitiya avaho yarari aza guhura na Dawidi. Dawidi ahuta yiruka yerekeye ingabo zabo ngo ahure n'Umufilisitiya. Dawidi akabakaba mu mvumba ye, akuramo ibuye ararirekera, ariko cora Umufilisitiya mu ruhanga ririgitamo, yikubita hasi yubamye. Uko niko Dawidi yahanguje Umufilisitiya ibuye ry'umuhumetso, aramunesha, aramwica, kandi nta nkota Dawidi yari yitwaje. Dawidi yari afite Yesu mu mutima, nicyo cyatumye atsinda akamunesha. Igihe Goliyati yabonaga Dawidi yaramusuzuguye, aramukwena, kugeza n'ubwo ingofero yambaraga y'umuringa yayikuyemo, akwena Dawidi avuga ati wanteranye inkoni mbese ugira ngo nimbwa? Dawidi aramubwira ngo wanteranye icumu n'agacumu n'ibindi byose yavuze, ariko nge ndagutera mu izina ry'Uwiteka Nyiringabo. Burya abana b'Imana bazatsinda mu izina ry'Uwiteka, kandi abana b'Imana ntibazarwana n'amaboko, abana b'Imana bazarwanisha amasengesho. Amasengesho yabo yonyine niyo azatuma batsinda. Bizamera nka cya gihe cya Daniyeli. Daniyeli yavuze ati mpanga amaso Mwami Imana yanjye mushakisha gusenga no kwinginga niyiriza ubusa. Burya abana b'Imana bazashakisha gusenga, bazashakisha kwinginga, bazashakisha no kwiyiriza ubusa, batakambira Uwiteka. Niyo mpamvu bazabana n'Imana bose bagomba komatana nayo muri iki gihe. Kandi uko kwinginga hagire abantu bashobora kwumva bakavuga bati hari ukuntu amasengesho wenda akoreshwa nk'intwaro, ariko wibuke amasengesho cyangwa se kwinginga ni ugusaba Imana kugira ngo usoreze amasezerano. N'ubundi n'amasezerano ari mu byanditswe byera, ntabwo ari ukugira ngo
amasengesho atuma Imana ihindura gahunda yayo n'umugambi wayo, ahubwo ni amasengesho atuma Imana isohoza ibyo yavuze n'ubundi. Ni ukwinginga Imana kugira ngo bya bindi biri mu masezerano y'ijambo ryayo asorezwe kuri twebwe, bibi byacu, nk'uko Dawidi bwa burinzi bw'Imana cyangwa se kwa kubana n'Imana yifuzaga yuko bibana nawe muri uwo mwanya, bikabasha gutuma agera ku ntsinzi, nk'uko bavuze ko nubwo urugamba turwana tutarwanisha inkota, tutarwanisha amacumu, tutarwanisha ibindi byitwazo abantu bakoresha mu ntambara, ahubwo ari intambara yo kwizera. Kandi Imana yishuye yuko kubwo kubana nayo ku iherezo ry'intambara abantu bari mu ruhande rw'Imana nka Dawidi nibo bazatsinda urugamba. Imana yo mu ijuru nziza yaduhaye amasezerano, yaduhaye ingero, yabanye natwe. Umurongo wa 51, Dawidi aravuduka amuhagarara hejuru, asingira inkota ye, ayikura mu rwubati rwayo, aramuhorahoza rwose, ayimucisha igihanga. Ubundi inkota yashaka kuzicishwa uhagaze mu murongo w'Imana asenga, uzaba yifite ubwe niwe iyo nkota izica, kuko abo abana b'Imana bashaka kuzashyirwa muri icyo gihe kizaza, niho uzaba arwanya ubwoko bw'Imana, azihandagaza ngo amategeko y'Imana Imana yashyizeho nyakuyeho, suzugura ingabo za Isirayeli. Uyu munsi ubwoko bw'Imana mbwegeje, amategeko y'Imana ndayarwanyije. Abana b'Imana aho bari bagapfukama basenga, kwizera konyine, amasengesho yonyine azatuma abana b'Imana banesha. Dawidi rero icyo yakoresheje cyantangaje, Dawidi yakoresheje ikintu cyitwa ibuye, kandi ibyo buye yashyize mu mugozi, arazunguza, aratera. Burya abana b'Imana bazatsindisha ibuye. Ibuye rivuga iki? Iyo dusoma ibijyanye n'ibuye, dusanga n'igihe bubakaga urusengero rwa Yerusalemu rwaraje kuzahirima inshuro irenga imwe, kuko hari ibuye bari barirengagije. Ariko iryo buye igihe bashakaga impamvu iryo buye bakarishyiramo, iyi mfuruka yarakomeye, urusengero rurubakwa. Nicyo cyatumye Yesu nawe yaje kuzavuga ku ibuye. Yesu yabwiye Kefa, ari we Petero, aramubwira ngo uzitwa Kefa, bisobanurwa ngo ibuye. Burya abantu bagira ngo Petero ngo niwe buye ngo rizima, ariko ntabwo ari we buye rizima, kuko umurongo uvuga ibuye uratangaje. Yesu yamuvuzeho iki? Yohana igice cya mbere, mu butumwa bwiza bwa Yohana igice cya mbere umurongo wa 42, amuzanira Yesu, nawe aramwitegereza, aramubwira ati uri Simoni mwene Yona, uzitwa Kefa, risobanurwa ngo ibuye. Burya Petero agombaga kuzitwa Kefa, kandi risobanurwa ngo iki? Ibuye. Ku mpamvu Yesu niwe buye rizima, Yesu niwe rutare. Iyo urutare rumenetse ruhongokaho amabuye. Amabuye yahongotse ku rutare, ayo mabuye ashobora kubakishwa agakomeza imfuruka. Burya niyo mpamvu Imana natwe ivuga ngo twubake nk'amabuye mazima, twomoka kuri Kristo. Ikimenyimenyi ni uko igihe Petero Yesu yaratarapfa, Petero ntabwo yigeze abo mwizera nyakuri, ariko Yesu amaze gupfa, Yesu urutare rumenetse, byabaye nka cya gihe urutare rwamenekaga Abayisirayeli bakabona amazi yo kunywa. Igihe Yesu Kristo ari we rutare ruzima yarapfuye, nibwo Petero yabaye umwigisha nyakuri, kandi nawe aba n'umwigishwa nyakuri wa Yesu. Burya yarabaye ibuye kuko yari yubatswe. Biriya tuvuzeho ikintu gikomeye tuzakoresha kugira ngo tuzatsinde urugamba muri iki gihe cyacu, kandi Petero ubwe niwe waje kuzabivuga ayobowe n'umwuka w'Imana mu rwandiko rwa mbere rwa Petero igice cya 2 umurongo wa 4, aho yatubwiye. Hano handitse ngo nimumwegere niwe buye rizima ryanzwe n'abantu, ariko ku Mana ryaratoranyijwe ribi ry'igiciro cyinshi. Yesu tumwegere niwe buye rizima. Burya abantu bagira ngo ibuye Dawidi yakoresheje ngo ryashushanyaga ibuye gusa, iryo yakoresheje ryari ibuye nyabuye, ariko ryashushanyaga ibuye ritagaragara, ari ryo Yesu. Ikimenyimenyi iryo buye yashyize mu mugozi. Burya Dawidi yarabaye nk'umugozi, kandi ibuye rikaba Yesu. Niko natwe igihe tuzaba tubanye n'Imana neza, Yesu Kristo akajya muri twe, tuzabasha gutsinda. Kandi Yesu niwe uzabatsinze, nubwo twebwe twabyitirirwa. Namwe mwubakwe nk'amabuye mazima, kugira ngo mube inzu y'umwuka n'ubwoko bw'abatambyi bwera, bwo gutamba ibitambo by'umwuka bishimwa n'Imana ku bwa Yesu Kristo. Imana iduhe kubana nayo. Ubwo Dawidi yatsinze Goliyati, akamutsindisha kwizera, mu butumwa bw'abamarayika 3, abana b'Imana bazatsinda, kandi abana b'Imana bazasoza neza. Ntibizarindira kuvuga ngo umwana w'Imana ngo
hari ijambo nigeze kuvuga kare nshaka gusubiramo ngo umwana w'Imana ngo amaze igihe kinini. Oya, nubwo yaba amaze igihe gito, n'igisambo kihaniye ku musaraba kandi kirahinduka kizaba mu bwami bw'Imana. Umuntu ashobora kwihana atamaze igihe kinini. Kandi ikindi, umuntu ashobora no kuba yaragendeye mu byaha rwose, ariko yakwicisha bugufi agasaba imbabazi, agahindurwa, agahabwa umwuka mwiza nk'uwo Dawidi yari afite. Ndagira ngo mbabwire ko nta muntu uzaba afite umwuka nk'uwo Dawidi yari afite uzatsindwa, ahubwo bizasoza atsinze, kandi gusoza kwe kuzamubera kwiza. Imana ibidushoboze twese mu izina rya Yesu. Amen. Urakoze cyane rero, ngira ngo Valence adufashije cyane muri kino cyigisho gikomeye kivuga ibanga ryo gutsinda Goliyati, aho ashoje agaruka ku ngingo ikomeye, aho avuga ati ntabwo bisaba kugira ngo twitoze mu buryo buhambaye, ntabwo bisaba kugira ngo tube tumaze igihe runaka twitoza, ahubwo yatubwiye yuko Imana yiteguye kugira ngo umuntu wese, yatanze urugero rw'igisambo ku musaraba bw'uburyo bitagisaba igihe kinini kugira ngo cyitoze, ahubwo gusa cyaremeye. Yesu ahita ajya muri cyo, ahita akorera muri cyo, ibyifuzo byacyo, imigambi yacyo, ibitekerezo byacyo bisigaye biyoborwa n'ubushake bw'Imana gusa. Nk'uko Dawidi igihe yemereraga Imana kugira ngo ikorere muri we, ubushake bw'Imana nibwo bwatsinze Goliyati. Nuko hagaragara Dawidi nk'utsinze, ariko mu by'ukuri ni byabuye byari muri we, ni Yesu wari muri we watsinze Goliyati ndetse n'ingabo z'Abafilisiti. Natwe rero ndagira ngo muri kano kanya tubashe kugira ibyo byiringiro byatumye Dawidi atsinda, byatumye Abisirayeli bagera ku ntsinzi, nuko bishingikirije kuri byabuye, kandi byabuye byatumye izina ry'Imana ntabwo icyubahiro ku bw'iyo ntsinzi ikomeye yari izanywe n'umwuka w'Imana wakoreraga muri Dawidi. Reka rero natwe muri uru rugamba twe kwishingikiriza ku mbaraga zacu, twe kwishingikiriza ku bitekerezo byacu, twe kwishingikiriza ku nyurabwenge zacu, twe kwishingikiriza ku ntwaro zacu, ahubwo twambare intwaro zose z'Imana kugira ngo tubashe guhagarara tudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani, nk'uko Valence yabitubwiye. Duhagarare mu buntu bwe, duhagarare mu mbaraga ze, no tuzashobora kugera ku ntsinzi ikomeye, intsinzi Imana itwifuriza. Rero mwari mukurikiranye, ndagira ngo aka kanya nkomeze mbabwire yuko ntabwo ikiganiro kirangiriye aha ngaha, ahubwo Valence ndagira ngo hari wenda abadukurikiranye bumve yuko ntabwo birangiriye aha ngaha, ahubwo iyi yari intangiriro. Tuzakomeza kandi turashobora kugenda tumenya ikintu Imana yifuza kugira ngo tube twakora. Rero tugana ku musozo, ndagira ngo nk'uko twatangiye n'ubundi dushima Imana kugira ngo tuyobore muri kino kiganiro, ndagira ngo n'ubundi dushime Imana banye natwe. Turagushimye Mana yera nyakubahwa, urakomeye cyane, izina ryawe rihimbazwe. Amen. Turagusaba kugira ngo yaba twebwe abari aha ngaha n'abaduteze amatwi, abatureba, uzaduhe kuzasoza neza. Amen. Kandi nidusoza urugendo rwacu neza, tuzashima izina ryawe. Amen. Uzaduhe kuzumva amazina yacu ahamagarwa mu ijuru. Amen. Kandi uzaduhe kuzabona ijuru rikingutse. Uzaduhe kuzazamuka urugendo rw'iminsi 7 nk'uko ruvugwa mu ijambo ryawe, bityo tuzagera mu bwami bw'Imana. Ngaho rero twese ukomeze kuduhira, abatega amatwi bose ndetse n'abajya bumva ibi byigisho uzabaha imigisha, kandi uzabahe gufata ibyemezo bifatika, nubwo batekereza yuko bashobora kuzabura uburyo nuko babigenza, ariko uzabereke kuri kumwe nabo, kandi uzabarwanirire muri byose, maze twese tugire neza nk'uko ushaka, tubisabye mu izina rya Yesu Umukiza. Amen.